Ariko se Mana, ubu koko ibibi byose ni ngewe byaremewe koko, Mana? Ariko se ubundi sha Jori, ko nde wamanjiriwe uyu munsi, byakugendekeye bite? Sha ndeka sha Pete, uyu munsi igihe rwose ntabwo ubizi ibintu byambayeho, rwose nagahomamunwa sinabikubwira ye. Ariko se sha Jori, ko mbizi ko nsanzwe nzi ko turi inshuti, uyu munsi ibintu ushaka kumpisha noneho yaba ari aye mabanga nyabaki? Umva, reka nkubwire uko undeba. Buriya ngewe mfite chérie, afite imyaka 18, ngewe nkagira 16. Akoresha iPhone mu gihe ngewe nkoresha Nokia gatoroshi. Mana nyagasani, ibi bintu ntabwo byumvikana. Impamvu namuguriye iyo telefone rero buriya ni ukubera ko mukunda cyane. Sha mwohereza mituyu y'2000 buri munsi, ariko ntashobora n'umunsi w'umwe kumpamagara. Gusa we ikintu akora ni ukumbipa gusa. Ahubwo se sha, uzi n'ikindi? Buri gihe iyo tugiye muri resitora mugurira wine, mugurira inkoko, imiceri, amafiriti. Gusa ikibabaje, ngewe ninywera agacupa k'amazi nkahekenya n'ubunyobwa. Ikibabaje, umunsi umwe namuguriye mituyu y'3000 sha, arangije ahamagara undi mugabo amubwira ko amukunda cyane, yifuza ko banabana turi kumwe. Namubajije uwo bari bari kuvugana, uzi ukuntu yambwiye? Yarambwiye sha ngo yari arimo yikinira, kandi ubwo nta na rimwe aransura mu rugo, nanjye ntajya yemera ko musura iwe mu rugo. Ye ngo iki? Sha niyo nshatse kandi ubwo no kumuhobera arantontomera, akambwira nabi cyane. Dore nk'ubu ngubu ijoro ryaraye rishize yankubise inshyi ngo ni uko muhobeye nanamusomye. Ariko Jori, uzi n'ikindi? Reka nkubwire, uramutse wongeye kunkoraho byaba bibi. Yego ndabyumva muto, ariko ubundi urabizi ko ngukunda nk'uko Kirisito akunda itorero. Hey, ibyo birakureba. None rero nk'inshuti yanjye ndagira ngo ungire inama, nkore iki? Njye mugurira mituyu y'5000 ku munsi, cyangwa nzamugurire iPhone ya miliyoni nibwo azankunda kurushaho? Yewe, ku bibazo byanjye ndayamanitse pe. Umva, reka nkubwire, ngewe icyo nzi cyo uriya mukobwa arankunda pe, cyane ndetse, ahubwo ni uko aba ashaka kwijijisha kugira ngo atagaragaza ko ankunda. Ngo iki? Ariko ubundi uzi ko wasaze? Uzi ko uriya mukobwa umwirukaho ukagira ngo ntinka uzakama?